Mva muzeyi, bana wumve. Bite mwa? Biteze. Amakuru se? Ni meza. Uracyatuye hahandi se? Eh. Harya ni he? Muri Bangladesh. Bangladesh ho uri ikihe? Bangladesh satura y'ibyihebe gusa. Uri umuzungu se? Ariko ahari wanyweye sha. Ubundi ureba neza Ndareba. mbese. Muze, ndareba. Cyo ngaho reba sha. Ni night vision se? Mm. Kature. Ayé mi, tèmi bá mi. Ubu bonye uteza sha. Naribi. None ubundi wambazaga iki? Naribi, komeza, ndabona nyine utangiye kuza. Yego. Buretse gato. Nose muze. Si nk'ubu mbaraje wavuga ngo. Tuza. Why are you running? Why are you running? Mm. Nari igihe kigera nyine ukumva uri nko guca mu kibuno. Jésù. Ndindagizira. Buretse gato, buretse gato. Najya mwereka gutesha abantu umutwe. Oh, basore, tuza. Muze mwanyweye mu Reka tworoherane muhanda. muze. Eh, Byose ntabwo iki? cyakurakaza, ntabwo cyakurakaza. Nari igihe kigera nyine ukumva ufite akantu k'agasereri mu kuboko. Bijya bibaho shaka. Ukumva nyine nta peti ufite. Eh, Ukumva ushaka kuruka. cyane pe. Yewe, uratwite karindagira. Kapera. Ndi kumva merewe nabi. Ay, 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 ay. Ndi kumva meze nabi ra. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Kumva nakomeye pe. Uri kunsuhuza ibiki se? Ibyo byatsi ni ibyiki? Ibyo byatsi ni ibyiki? Nyine nari nakubeye, nendaga kujya ku bwiherero. Wowe urareba ibyatsi by'inka zakabaye zijya, ubwo ugiye kubyihehesha. Ariko ibi ngibi inka ntabwo zibirya, bose. Kandi iki nagikubita, nta n'urusoni wowe ufite. Wambabariye. Nkukubite? Ariko nari Nagikubita nakubeye njyewe. nta bundi buryo. Nta n'urusoni, ibyatsi inka zijya mani, umuntu w'umusore nkawe, umuntu ufite iyo myaka. Nta kibazo, reka njyane tuno. Ujyana ibiki? Fata, nta rusoni se ubu wumva ufite ubwenge? Umugabo nkawe ntabwo ujya uteretera, ntabwo ujya utereta. Nari nakubiwe rega. Wari wakubiwe se? Ubundi uturutse hehe? Uturutse hehe? Nari nutse hariya. Hariya se hatagira izina? Harya ni I am mumu, I too much. Iki nagikubi uri Ni kunyinisha ni amatwi. hariya, ntabwo nagukinisha, boss. Havuga izina, ariko havuga izina mbona ukuntu nzaguserereza wa urunagazi. Ntabwo ndi kuhibuka, ariko ubanza ari muri Kigali. Umva rero mani. Ahubwo meze nabi, wambabarira se. Umva, zana ibyo byatsi kwanza. Nose ndeye? Oya, itonde utazanakora iryo kosa n'ikindi gihe. Ubundi iwanyu na penjenike zibayo? Ariko ntabwo nari nazigenda nyine, nakubengeze mu muhanda, nendaga kwisayidira. Ni uko usanze ndi umuntu mwiza, ku wenda dushobora kuzahurira ahandi turi kumwe, ugasanga Ariko bibaye nubwo uri mwiza ikibazo. urirabura. Ingo ibyo ngibyo ntitwabitindaho, ntabwo byakuraho ko mbikwatse. Akira iki gitiritiri aricyo ujya kwihehesha, iki gitiritiri. Gitiritiri koko. Ntabwo ugishaka nacyo ngikwaka se? Wampaye ibi byatsi se? Wapi, hari nyikubita nkukubita. Reka twumvikane basi, reka. Twumvikane njye numvikane nawe, ndi kugira ingasi. Uretse gato. Jyana icyo gitiritiri. Ese we, banza amajwi.